soma ubutumwa bwiza bwa Matayo ibice 10 umurongo wa 34 tugeze ku 36. Mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mu isi. Sinaje kuzana amahoro, ahubwo naje kuzana inkota. Kuko naje gutanya umwana na se, umukobwa na nyina, mukazana na nyirabukwe, abanzi b'umuntu bazaba abo mu rugo rwiwe. Amena. Dusomye ibice bimwe bija kugiraho bihurira ni hanyuma ni Matayo ni bice 10 murongo 34 kugeza kuri 36. Wagitekereza ko bisa naho bivuguruzanya, ariko ari ahantu Mwuka w'Imana aja kubihuriza. Tuvuge ngo amina. Icya mbere, reka tubanze twiyegereze mwebwe mwese tubashe kubana muri mugoroba w'uyu munsi. Batwiyegereje, reka natwe tubiyegereze mu ijambo ry'Imana. Turavuze ngo mwegere Imana ibahereze umugisha. Ikindi turashima ku ikaze ryanyu ryiza mwabashe kuduha. Turavuze ngo bene data, kubw'ikaze ryanyu Imana ibahereze umugisha kandi ikomeze kubitaho no kubagirira neza. Iki gitaramo ni igitaramo gisanzwe gihoraho, ariko kuri bamwe kimeze nk'icyavutse n'iyinga, kuko umuyobozi wa gahunda yabivuze twaranezerewe asaba ko twabasura uyu munsi turi mu materaniro. Hariya ntekereza ko umuntu wese amaze kugirwaho imbaraga n'umwuka, ntawatekereje ko yogira izindi gahunda. Turabyemera, none twaje. Imana yabikoze muri yo ihabwa icyubahiro. Tuvuge ngo amina. Ndagira ngo mubonye ko mpagurutse umuyobozi gahunda yari nkubwiye nko kubongera. Nabibonye. Ariko nkamenya ko mutorenza saa mbiri muri iki kibanza. Nkamenya ko haza kubaho abavuga butumwa babiri. Haza kubaho n'abaririmbyi. Mbona nyine uwacu yabashizwe, ndavuga ngo reka mugoboke. Kera nari mbibonye, kugira ngo tugerageze gukoresha uwo mwanya neza. Tuvuge ngo amina. Indirimbo izi tuza turirimba, tumaze kuririmba naje nkunda cyane, ziza zishobora amasaha. Byaza biba byiza tuzisubije nk'aho inyuma, noneho tukagera hahandi n'umucuranzi tumuva n'uruhande tukamusaba gukanda ubuto bwihuse, ntawusubira kuza kubakoza urutoki. Tugatarama kubera ko abantu baba baza aho bataha bose. Uwumvise ageze ku nyota ye agatora igikapu agasohoka, abagore baza bitwaza igikapu agataha. Nibyo biza bikunda kuba byiza bidateye impagarara uwo ari we wese, ariko byose biravukana kandi byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Tuvuge ngo amina. Niyegereje itorero rya Roboti mu karere ka Umoja. Twari turi kumwe muri ayo materaniro y'uwo munsi, batubereye umugisha. N'ubu twiteguye ko mutubera umugisha, Imana ibahereze umugisha. Aya magambo nasomye niyo tugiye kuganiraho mu mwanya utari buze gutinda cyane, kandi bampaye umwanya uhagije. Turavuga hejuru yo gutunga amahoro ya Kristo muri wowe. Tuvuge ngo amina. Gutunga amahoro ya Kristo kandi ukayatungira muri wowe, akaba muri wowe, agatura muri wowe, agakorera umurimo wayo muri wowe. Tuvuge ngo amina. Mu yandi magambo ni ukuba ikigega cy'amahoro ya Kristo. Tuvuge ngo amina. Umuntu wese utagira amahoro ya Kristo, natekereje ku bintu bitatu bizabimubaho.
icambere yibanira nabi umuntu utagira amahoro ya Kristo muri we icambere kimuranga kiza kimubaho no kwibanira nabi uyu ni umuntu byoroshye ko yokwivuma byoroshye ko yakwicuza impamvu z'ukubaho kwe ndetse rimwe na rimwe umuntu nk'uwo nguwo baza biyahura kubera kuko nta mahoro ya Kristo ari mu mutima wiwe tuvuge ngo amina umugabo witwa Yobu yarayatakaje amaze gutakaza amahoro y'Imana muri we bitewe n'ibibazo yahuye nabyo mu buzima ageze ubwo avuma ijoro umunsi ijoro yavutsemo avuma umunsi yavutsemo avuma nijoro basamye mu inda yiwe nuko uvuga ngo kubera ko nta mahoro y'Imana yari yamaze kubura mu mutima wiwe ubwiwe nawe hamwe n'ibibazo yari yaragize na ubwiwe ntiyari yibaniye neza Imana tubabarire iyo umuntu yabuze amahoro ya Kristo muri we ntaza yibanira neza icyo kabiri uyu muntu azabana nabi n'abandi bantu umuntu utagira amahoro ya Kristo muri we bimwe mu bimuranga ntazi kubana azabana nabi azabana n'abandi bantu nabi icyo gatatu azabuza abandi bantu amahoro turi kumwe tuvuge ngo amina Bwana siwe kandi ndifuza kuko aya magambo cyangwa se ijambo ry'Imana ry'uyu munsi riboneke ari umuti kuri wowe ku buzima bwawe kuko aya mahoro tugiye kuganira turimo tuvugaho atandukanye n'umutekano Kongo icyo yabuze yabuze icyo tubona kiriko kibubu ngubu abakongomani icyo tubabona uyu munsi ko bimeze ni kibazo cy'umutekano muke ari kuri ya mutekano muke watewe niki watangiriye mukubura kwa mahoro ya Kristo mu mitima y'abantu umuntu wese utagiranya amahoro ntashobora guhesha abandi amahoro bibiliya iratubwira ngo imbuto y'amahoro izibibwa mu mahoro tuvuge ngo amina kandi ikabibwa n'abantu ngo bashobora bahesha abandi ki amahoro nuko uvuga ngo amahoro gutangira kubura kwa mahoro ni mu mutima biza bitangirira iyo umuntu yamaze gutakaza aya mahoro ya Kristo amahoro ya Kristo yatakiba mu muntu nico gihe azabiza bimubuza iki amaho umutekano tuvuge ngo amina iyo watakaje amahoro ya Kristo mu mutima wawe uzi yatakaza ukiri kurya ukiri kunywa uryamye mu wawe mu nzu wona rya mukinze hari umutekano ariko iyo umaze kuyatakaza biza bigenda bikura bikageza mu gihe bikwinjiza no mu mutekano muke ugatangira kubana n'abandi bantu nabi ugatangira kurara wishikura ugatangira kurara guteza umuvurungano mu muhana ugatangira kurara hanze wahunze urugo rwawe ariko nyirabayazana nuko uba waratakaje amahoro ya Kristo mu mutima wawe Semeni amen. Nimureke rero dutunge amahoro ya Kristo mu mitima yacu. Bibiliya izitubwira aya ni amagambo umwami Yesu yavuze ubwiwe wenyine. Umunsi yari masezera ku bigishwa biwe. Nakomeje gutekereza niki cyatumye Yesu abona ko icyo yobaha yobasigira ari amahoro. Sanga ntibyatewe nuko Yesu atarafite amafaranga. Ntibyatewe kuko Yesu atarafite konti z'amafaranga. Kuko n'amafaranga Yesu ntiyarayabuze kuko ijambo gusa rya Yesu rivuzwe rizarirema tuvuge ngo amina Bwana siwe nubwo nta konte zari ziyaje yashoboraga kubwira abigishwa be ngo babwire ngo dore ngiyi konte irimo amafaranga n'abateganyirije ngayo kandi mwibuke ko bari baherutse kumubaza ngo se bagukurikiye tugasiga ibyacu byose tuzahembwa iki timwumva ko bashakaga nk'agafatika si pesa bashakaga Yesu ntiyarananiwe gutanga ipesa Kuko ijambo ryiwe gusa rimwe rivuzwe ku buzima bw'umuntu giza rirema yavuga ngo bahaye amafaranga tuvuge ngo amina abaruta atunzwe muri iki gihe kuko ijambo rya Yesu rimwe gusa rirarema reka iryo jambo rivuge ku buzima bwawe
akubwira ngo amahoro y'Imana amahoro yanjye abe murimo asifiwe muri ya minsi tuvuge ngo amina yarimo yiyereka abigishwa biwe ngo aseruka ngo ababonekera ngo bari mu nzu bakinze kandi ngo bari bakinze bafite ubwoba bwo gutinya ngo abayuda Yesu ngo manukira muri bo ngo ashikare ngo amahoro yanjye nabe muri mwebwe tuvuge ngo amina kuko yarazi ko amahoro ari cyo kintu gikomeye agomba kubaraga agomba kubasigira ayo mahoro ni abantu bakeneye muri iki gihe ico abantu bakeneye si cyo kiri ngombwa amafaranga muzamu yagira ariko abantu bakayagira badafite amahoro ariko igikenewe na mahoro ya Kristo kwaba mu mitima y'abantu yo haleluya iyi ndamukanye abasuhuje uyu munsi ababwira ngo ni mwakira amahoro ayo mahoro yanje nabe muri mwebwe na mahoro yarababwiye agomba kubamara ubwoba bari batinye bafite ubwoba batinya abayuda ariko babwira iyo jambo arababwira ngo amahoro nimwakira amahoro tuvuge ngo amina Yesu yakoze umurimo we mu gihe cy'imyaka 3 n'amezi 6 tuvuge ngo amina ariko mu gihe cy'imyaka 3 n'amezi 6 mujo Yesu yagombaga gukora kana kimwe atabashije gukora byose yarabikoze tuvuge ngo amina yo haleluya hari igihe umuntu azatekereza akavuga ngo se konkijijwe nshaje kw'imyaka iri kunjana ibyo nari mfite muri njewe ndacyabikoze reka nkubwire ngo mu myaka 3 gusa mu myaka mike n'umwaka umwe ukoze neza gukora ibyo Imana yagambire kuri wowe kuzagukoresha icangombwa nuko dukora umurimo w'Imana tukakorera mu bugwari muri cyo gihe Yesu yakoze ibintu bitatu kugira ngo twihute icambere yagiye yigisha abantu iby'ubwami bw'Imana tuvuge ngo amina muri ubwo bwami bw'Imana nimo amahoro y'abantu aba abantu bose batabarizwa mu bwami bw'Imana ta amahoro bagira tuvuge ngo amina ko numse tugiye kubyina ariko ntimugira ubwoba nje minota yanjye ndayisigariza ndanagukopaho mwe mutegura indirimbo ivuga ngo amahoro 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 muyumvise siko murayumvise kandi kaje bonza namahunda ngo turirimbe gisirimba tabijyaga byo kugira gucya ngo mugire ibigonzo uko ama turirimbo kundi mwitegure tugiye kuririmba tuvuge ngo amina nimuhumure ntitwica amajwi wenda nabayihimbye bo babicaye hangaha tuzatubahara bishiriza ibintu yabigishije ibijanye n'ubwami bw'Imana tuvuge ngo amina kubera kuko bwana sifiwe abayuda cyangwa se abayuda bakundaga ibintu by'ubwami ariko ubwami bashakaga n'ubwami bumeze nk'ubw'abaroma nk'ubw'ababuloni n'abandi n'abanyagiputa bari bose babatoteshe oya nibwo bakundaga ubwami ariko Yesu ngo aje kuza tuvuge ngo amina azari umwami wo mu buryo bwo mu mwuka kandi ngo arangize abigisha ibijanye n'iby'ubwami bw'Imana tuvuge ngo amina kuko muri ubwo bwami nimo tuzadusanga aya mahoro dukeneye isi keneye tuvuge ngo amina kandi ubwami bw'isi bwanga aya mahoro uku neza ni turi mu mirwano ndaje mpagere tuvuge ngo amina abigisha ibijanye n'ubwami bw'Imana ikindi kintu Yesu yakoze yakoze ibikorwa byo gukiza abantu indwara gukiza abarwayi tuvuge ngo amina bwana siwe icyagatatu Yesu yakoze ibikorwa byo gukora ibimenyetso n'ibitangaza aho yanyuraga hose yagendaga akora ibimenyetso n'ibitangaza agakiza nabo barwayi kuko nari mbivuze ariko akabwira abantu iby'ubwami bw'iki bw'Imana uwo nguye ibyo bintu ko ari bitatu niwo murimo w'itorero itorero ritarimo ibyo bintu bitatu nibashaka bazurangura ibitenge baje ushago bacuruze kuko itorero ritavuga mu bwami bw'Imana ritiganje mu bwami bw'Imana tuvuge ngo amina bwana siwe ridategekwa n'ubwami bw'Imana tirikize indwara ntigirukane indwara abadayimoni mu bantu tiriko rimenyetso n'ibitangaza icokoroha cokoborohera nuko kwegeranya pesa bakarangura ibitenge bakaja mu caro bakaja gucuruza
inshingano z'itorero ari gutanga isadaka jebo kana maze gukandaho uko sinabinza makuru ko mugira ibintu byo kandwa sinariza aho umuntu yonyura cyero kumbaye umukiriya wanyu nakanze nabandi mukandi babona ipesa ariko sizo inshingano z'itorero tuvuge ngo mina amen. Non si torna. Non si può fare niente. Non si può fare niente. Yesu, aravuga ngo mbasigiye amahoro. Amen? Si può fare niente. Non si può fare niente. Basigiye iki? Amahoro. Mwakira ayo mahoro. Aravuga ngo amahoro yanje ndayabahaye. Kuko Yesu mubyamurangaga na mahoro. Kuko Yesu niwe mahoro. Kandi mubyamurangaga na mahoro. Kandi ayo mahoro nico kintu gikomeye yabonye kwikwiye gusigira abantu. Ngarangiza namwe ngo kandi sinyabahereza nkuko abisi bazabayatanga. Ngo ndayabaha kugira ngo imitima yanyu yohe guhagarara. Kandi ngo titinye. Tuvuge ngo amina. Satani icaza akora numujura wabyigiye numujura w'ubwenge numujura utogera mu wawe ngo aje kwiba mu wawe ngo azani kamyo ayiparike imbere y'urugo ngo apakire buri kintu cyose kiri mu rugo siko ateye azaza gushaka rebe ikintu kimwe kingenzi akaba ari cyatwara akamenya ko ruri ya rugo akamenya kuri ya muntu amwangirije burundu. Turi kumwe? Kimureba zino za kamera. Bishoboke nje sinisi. Ariko bishoboke ko ari akantu kamwe kokurwa mu gucya. Igasigara igunguje, iri hariya igungashe. Ariko itakiri kwikora. Icingenzi cyakuwemwe cyakuwemo. Iyo Satani yamaze kuza akiba amahoro y'umukristo. Aza gusiga mu ikanisa, akagusiga muri ministere, akagusiga muri korali, akagusiga mu banyamasengesho, akagusiga mu babishopu, ariko yaramaze kwangiriza ubuzima bwawe. Kandi akamenya ko ntacyo ubugisho ntacyo ushobora gutwara ubwami bwiwe. Tuvuge ngo amina. Amen. Amahoro ya Kristo, reka twarire Bibiliya ivuga ngo mureke amahoro ya Kristo ngo atwarire mu mitima yanyu. Ayo mahoro agomba kuba mu mitima y'abantu. Abakristo si faranga babuze, ibibazo bibuze gusa. Na mahoro. Nubutaka bwari bufite amahoro. Nimbuto ni bibera byari bifite amahoro. Ibintu byose byari biri muri yake. Byose byari bifite amahoro. Kubera kuko ikibuza amahoro ni cangiriza amahoro cyari kitari injira. Ariko umunsi cyaha cinjira muri Eden. Amahoro yagize gute yahisabura. Ubusabane umuntu yagiranaga n'Imana bwatumaga yumva afite ayo mahoro. Tuvuge ngo amina. Bwahise buvaho. Umuntu atakaza amahoro yiwe. Bibiliya yatubwiye ngo amahoro yanje ndayabahaye kandi ayo mahoro sinyabahereza nkuko abisi bazabayatanga. Kandi impamvu mbahereza ayo mahoro ni ukugira ngo imitima yanyu kihagarare kandi ntikinye. Tuvuge ngo amina. Musi umwe Dawudi yabuze ayo mahoro umutima umuhagararamo ageze ubwo abaza wa mutima arabaza ngo mutima wa mutima we niki cyaguteye kumpagararamo iyo mutima amaze kugushingamo gucya uku ni nyamiramba rashye kandi umutima gatuvuga gasuyu uzurwara soyu wa maraso ni hari ya mwihuriro ry'umwuka w'umuntu hari habarizwa mu bizishimo namaranga mutima biriya byose biba muri uwo mutima. Iyo wamaze kugushinga mukaguhagararamo gucya ukagira impagarara ubuzima bwawe babwangiritse. Dawudi agirama abura amahoro yumva arahungabanye aje gusenga aje kubwira umutima we arabyo ngo wa mutima we niki cyaguteye kumpagararamo. Tuvuge ngo amina. Bwana siwe. Umunsi umwami Belshazari yihaye kuja kunywesha
ibikombe zo mu nzu y'Imana vino muri bya biro yararimo umunsi yabonaga ikiganza cyandika kuki kugisika cinzu cyangwa se kugikuta cinzu bibiri zivuga ngo ahagarikwa umutima ngo no gutekereza iyo umutima umaze kuguhagararamo nta kindi kiba cyabaye uba batakaje amahoro tuvuga ngo amina mureke amahoro ya Kristo abe mu mitima yacu ni nabwo butunzi bukomeye ni nacyo kitaza kigira icyo gitwara umuntu uwo ari we wese yo haleluya semeni amena Yesu amaze kuza azana amahoro kandi asigira abantu amahoro ariko reka mbabwire aya mahoro Yesu yazanye amakimbirane yateye tuvuge ngo amina amahoro ya Yesu azatera amakimbirane semeni amina uko amakimbirane gusa aba mu miryango yanyu na amahoro ya Yesu azatera amakimbirane icambere amahoro ya Kristo yateye amakimbirane hagati ya Kristo tuvuge ngo amina na Antikristo tuvuge ngo amina Kristo muramusi kimuzi Antikristo bisobanura iki kugira ngo bakekire ubumve nurwanya Kristo nukuvuga ngo aya mahoro Yesu yarazanye aya mahoro Yesu yasize atanze aya mahoro Yesu yabibye mu isi yateje amakimbirane hagati ya Kristo ubwiwe na Antikristo urwanya iby'amahoro umwanzi w'amahoro umwanzi w'ibyiza icya kabiri yateje amakimbirane hagati y'umuco n'umwijima kandi si uyu mwijima tugiye kwinjiramo wundi mwanya ni ya mirimo y'umwijima ni ya mirimo ya kamere ikorerwa mu isi y'umwijima ni ukuvuga ngo semeni amena yo haleluya muri Yohana hazavuga ngo umuco Yohana w'ubutumwa gice cy'ambere ngo wamurike mu mwinjima mwinjima ntibagira gute mwinjima ntibabimenya ni ukuvuga ngo amahoro ya Kristo azatera amakimbirane hagati y'umwinjima n'umuco abana b'umuco n'abana b'umwinjima kibaza bahuza kibazongera guhuza kibazohuza ntibaza bahuza ntibazonahuza nashaka azobe nyogosenge nashaka azobe mushiki wawe mukundana cyane kimuzohuza nimba umwe ari umwana w'umuco n'undi akaba umwana w'umwijima ukuvuga ngo amahoro ya Kristo gusa iyamanutse akamanuka mu mutima w'umuntu bona siwe banguzani imbere wa gusa amahoro ya Kristo atibutse gutya akaza aha mu mutima wawe kumenyeyemo amahoro ya Kristo gusa akigutibuka bwo mu gutya gusa agatibuka mu mutima wawe gutya abasita bose batarakira iyo mahoro ya Kristo mwa mukoroganye ikiza gisigara gusa n'ukuryajyana n'ukubaka famiye ari kukokera mwa mutuye ku misozi ibiri amahoro ya Kristo iyamanutse atera iyo makimbirane icya gatatu azatera amakimbirane hagati y'abayoboke ba Kristo n'abayoboke ba Satani amahoro ya Kristo Yesu rero kubera ko yarayazi aravuga ngo mbahaye amahoro yanjye tuvuge ngo amina kandi amahoro yanjye ndayabahaye ndayabasigiye kandi sinyabahereza nk'uko abisi bayatanga twasomye muri Matayo ibice 10 hari uriya murongo avuga ngo ntimutekereze ko nazanye mu isi amahoro ngo ahubwo naje kugira ngo umwana atandukane na se ngo umukobwa ngo atandukane na nyina ngo n'umukazana ngo atandukane na nyira na nyirabukwe kandi Bibiliya yatubwiye mu hariya muri Yohana ngo mbasigiye amahoro yanjye ngo kandi amahoro yanjye ginze yute ndayabahaye semeni amena ko murumva uko bimeze mbasigiye amahoro amahoro ndayabahaye sinazanwe mu isi no gusiga iki amahoro ahubwo nazanwe mu isi no gusiga mu iki nzanye inkota kugira ngo umwana atandukane na se umukobwa atandukane na nyina umukazana na nyirabukwe aho ngaho so gutandukana ku misozi no kuba mu icumbi rimwe ni ugutandukana ko mu bikorwa ibikorwa by'umwijima bikaba iby'umwijima iby'umuco bikaba
ivyumuco cyabeho ikigari cyo gukurikira ababyeyi mu ngeso zabo abahungu bagaza bacuragura kubera ko base bacuragura n'ubu biracyabaho bagomba kureka mu izina rya Yesu niyo ari amakimbirane navuze amahoro ya Kristo azagenda azana tuvuge ngo amina bwana siwe nuko mvuga ngo iyo hari wabana b'umuco akabaho n'abana b'umwinjima hakabaho n'abana n'abayoboke ba Kristo akaba n'abayoboke ba Satani hakabaho na Kristo akabaho na Antikristo nimwumva ko ari imirwano uko niko abantu badashobora abana badashobora guhuza na base na banyina na banyirabukwe mu gihe batabarizwa mu bwami bumwe semeni amena umuntu wese ufite amahoro ya Kristo abafite ubwenge gihugu bwo mu bwami bw'Imana tuvuge ngo amina semeni amena Pawulo yandikira abikorosayi arababwira ngo niyo yadukuye mu butware bw'umwijima ngo abutuvanamo ngo tujana mu butware bw'umwana wayo ikunda ari bwo bwami bwa Yesu Kristo ni ukuvuga ngo umuntu wese ufite amahoro ya Kristo afite ubwene gihugu bwo mu bwami bw'Imana ntagakiza nta mahoro bigaragara ku munyabyaha hari ahantu hamwe gusa dushobora kubonera amahoro gusa ni muri Kristo Yesu umuntu iyo yageze muri Kristo Yesu aho niho aza kubura amahoro tuvuge ngo amina amahoro ya Kristo ibimuranga bikaba muri wowe iyo dusomye mu gitabo cy'itangiriro ibice birindwi semeni amena bibiliya izitubwira ngo ni igihe cya Nowa Imana ibwira Nowa kubanza inkuge irangije iramubwira ngo injirane mu nkuge nabo mu rugo rwawe na za nyamaswa Imana ari yamubwiye bibiliya zivuga ngo abari bari mu nkuge bari bafite ngo amahoro amahoro yuzuye tuvuge ngo amina bwana siwe amahoro yuzuye ntaba mu idini amahoro yuzuye aba muri Kristo Yesu bari bafite amahoro ariko hanze ari mu kiborogo ni ukuvuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha abaho kugira ngo ugire amahoro yuzuye ni uko ugomba kuba uri muri Kristo Yesu tuvuge ngo amina Yesu yaje isiri mu mwijima nta mahoro ifite isiri mu kajagari ariko ngo amare araza atanga amahoro kandi aya mahoro yatanze atanga amahoro yo kurinda abantu bararindwa bagira yo kubarinda kuvuga ngo aya mahoro mbahaye ni amahoro azarinda imitima yanyu bigatuma imitima yanyu ituza igahagara ntihagarare igatuza ababembe bazavuga ngo ni imitima ya kubukubu mutima wa kubukubu murawuze ngo ni umutima utera ariko uzi guturana n'umugore ugira umutima utera wa kubukubu cyangwa umugabo ugira umutima wa kubukubu igitangaza uwo muntu wamaze kubura amahoro guturana nawe kandi amahoro mbabwira woba na Nairobi ahantu mu gipango kitagira ubusaku ariko utagira amahoro bene uwo muntu igitangaza kerere ziba mu mutima wiwe azaya amasakuza ryamye asinzira ariko asakuza akarota gusakuza yicura kicirwana urusaku nta kindi kibitera nta mahoro ya Kristo aba mu mutima wiwe umuntu wese wabuza amahoro hari aho agomba gushakirwa ni muri Kristo Yesu tuvuge ngo amina yo haleluya Yesu ndanashoje amaze kuza no kudusigira ayo mahoro yakoze ikintu gikomeye yatwujuje umwuka wera wa mwuka wera akaduhereza imbaraga zituma twihanganira ibigeragezo amina bwana siwe yaraje afata amahoro arayaduhereza ngo arangize gufata kuduhereza amahoro atwuzuza n'umwuka wera
wa mwuka wera ngo tumara kwakira mwuka wera muri twebwe aduha nawe mwuka wera duheza imbaraga noneho za mbaraga nizo zizadufasha zidufasha kwihanganira ibigeragezo bya bindi bya gatumye twibwa amahoro yacu kuko satani yaje kukwiba amahoro tazaza mu shusho y'ibisubizo aza mu shusho y'ibibazo agushoraho intambara z'urudaca kugira ngo za ntambara zikubane nishi narangiza akwibe amahoro yawe kandi yamaze kukwiba ya mahoro yawe nazantambara yoziro rero yakurangiza akakubwira ngo genda uzuja gusenga uzuja mu gitaramo siko bimeze yo ugenda utange n'icya 10 ariko yaramaze kukwicarira uwo mwuka wera ikindi yadukoreye yaduhaye ituze gutuza semeni amina hari abantu baza bahura n'intambara bagasakuza bakavuga amagambo menshi bagasakuza bakaruha ndetse bakitwa buko kubera kuko ntagira ituze muri we ariko umwuka wera twahawe na Yesu nyuma yo kuduhereza aya mahoro semeni amina yaduhaye izo mbaraga zituma nihanganira ibigeragezo byanje byose by'uburyo bwose gutandukanye ngenda mpura nabyo aguhereza nituze ryo mu mutima rituma urangwa nituze bituma udasakuza bituma ugenda utabomborana kandi ntambara zikuriho ari nishi semeni amena arababwira ngo amahoro yanje ndayabahaye kandi sinyabahere sinyahatanga nkuko abisi batanga kuko isi ntizitanga amahoro murabona uniyana niwe gutanga amahoro muri Congo kandi bariyo ndetse aho bigeze ni nabo bateza n'umutekano mukeya abona abisi kuri abo niyo bavuga ngo amahoro nabe muri Congo ukumvuze gutya yorarabaye bazanwe no gutanga amahoro muri Congo ariko nibo bari kwisonga byo kubuza Congo iki amahoro abona abisi niko bazatanga amahoro ariko amahoro Yesu azatanga azatera imitima kudahagarara agatera abantu kugira ituze mu mitima yabo bagahora babona gutabarwa kwabo abantu ntibavume imana abantu ntibivume ahubwo abantu bakaza babona gusa arabanyamugisha tuvuge ngo amina aya mahoro ubundi aragereranywa n'umugisha kandi umuntu ufite aya mahoro ya Kristo semeni amina muze turirimbe ndakoresha 5 nsige mwindi 5 zo yinishura umunsi nzogaruka tugira gutya Bwana asifiwe amina ikintu kizokwereka uyu muntu ugira aya mahoro azarangwa no kunyugwa umuntu utagira amahoro ya Kristo muri we tazanyurwa abe nubwo bumuhera visa 4 umunsi umwe bakazimushira imbere bakakubwira ngo ngawe itori barangiza kakubwira ngo zivisa zose uhawe ubwe n'igihugu bw'iki gihugu bw'ibi bihugu kubwije ukuri worukifuza na visa ni iki gihugu kiri nk'inyuma wokwifuza n'iyi musika kubera iki ntakunyugwa kuri mu mitima y'abantu umuntu utagira amahoro ya Kristo tazanyugwa umuntu utagira amahoro ya Kristo tazayishima tuvuge ngo amina umuntu utagira amahoro ya Kristo tashobora no gushima semeni amena nimwe nkabampa agafunguzo mfungura handeba maturo twatanze nta mahoro utangi turaso utagira amahoro ya Kristo muri wowe uri kuyabaruka mubona ngo nutwirijoro nejo nzipfire nta mahoro ya mahoro ya Kristo atari mu bantu uzurara uri bupfi ukirirwa uri kuvuga ngo ntibwira ndapfa niki cyabuze ni amahoro iminsi yawe wayigize mike kubera ko nta mahoro ya Kristo aba muri wowe semeni amina yo haleluya nta kintu twakora n'Imana nta twakora mu murimo w'Imana tutagira amahoro ya Kristo ni nacyo kintu cyabuze ariko umunsi tuzogira amahoro yo mu mutima tuzoryama twiziguye amina bwana siye nimba nanje zogenda ndaseseye kimuri mukubona ko abantu baje kuja muri iriya mihana yo hirya bakagenda badaseseye nta mahoro
nanone gato tuyavuge muzo tugenzurireho umuntu ubona sifiwe ndamancha ubona sifiwe umuntu yogira amahoro ya Kristo muri we Kristo akamurindira muri Kenya ukaja muri doshyu kuyikina tubitinda bigakunda freight gas yamara gushika gutya kamureba gutya tagusezera twaje kwira gutya twikeye mu mazu twamatubona umuntu karafata indabo mu gihugu tutazi tutari twabona ngo yagiye ngo bamutunguye iki bitera bona siwe mbonye n'umwanya wo kubivuga ariko mbivuge iki bitera ni iki na mahoro ya Kristo ataba mu mitima y'abantu kandi gitangaje kucumweru twaranezerewe ngo dusoke na mafata abantu nk'abane bari bandi imbere gutya nama numva bari mu biganiro nk'ayugarugenzi gwiye mausi ko baragandira ubujyo bwo kuja hanze no gusezera abayumbe bataya gati kera namasanga bari mu nkuru zo kuvuga ngo gusezera no kwikururira ngo nuko kwikururira kera ndare abacu nibajya twari dutaramanye muri uyu mwanya twari tugiye niki kibitera bira byose tamahoro ari mu mitima ya Kristo namaho mbahaye mbasigiye iki amahoro amahoro yanje ndayabahaye nta kintu cyo kwaka amahoro yawe semeni amina bona siwe tawo kuroga ngo bikunde ufite amahoro ya Kristo kubera kuko nda amahoro ya Kristo wibereye mu muzika kinze mwiga kuroga aza kuroga bigakunda ariko ufite amahoro ya Kristo muri wowe asifiwe amina sinzi ikintu kizobwirwa bene wacu kizobagombora isumu yamaze kutwinjira yo gutatekereza ku mbaraga z'Imana tugasigara dutekereza ku mbaraga z'abantu umuntu akagira ngo aryamya byutse kubera ko abandi yakoresheje amayeri yiwe ibyo byose ni ingaruka zo kutatunga no kutagira amahoro ya Kristo mu mitima yacu kuko nta kintu nta muntu wonyambura woniba amahoro ya Kristo wonambura rino kote ariko amahoro ya Kristo gutya nimwakira iyo mahoro. Non è che